Chimaka kabisa ya chimaka rwose kabisa ayi hayi jigose akunwa ewa numungwa umuntu mose kabisa umunyeza mu kabisa ana rwose nyamirambo impaka zacitse umuhungu wa Muhammadu mose akaba kuye mu penalty Mungu wa Muhammadu mose bose akaba kuye mu penalty hano rwose nyamirambo Sawa.
Inside today. But at the moment,